hari abari hanze ba umuringa barwanarindwa ba Nicole Imana igiba umugisha nago nabarondora bose barankomeza duhahandi ugera ukabona ko ibintu ukora bifite agaciro kuko hari abantu babiha agaciro nubwo ushobora gukora ikintu runaka akavuga ati bira ibyo nibiki byo nibiki ariko hari abantu bimena bimbere mesha bw'Imana igiba umugisha harimo abantu benshi harimo abahanzi nkunda harimo kayirebwa Imana igiba umugisha imudukomereze harimo nyiranyamibwa harimo Maria Wera harimo abahanzi benshi bafile mu nkunda harimo abahanzi benshi cyane nkunda bariho batakiriho harimo ishuti zanjye urungano rwanjye hariho bangarikiye hariho abantu don nyine nabuze nuko mbavuga bose nyine kubera ari benshi cyane mvuga nyine nibura bo nshobora kuvuga ariko nabandi bose narabahamagaye ndabaririmbira indirimbo ndayibatura numva ndanezerewe kuko nashakaga gushimira mu by'ukuri abantu bose bambaye hafi muri urugendo rw'imyaka ibiri muri album yanjye ya mbere kuko barankomeje banyeretse urukundo banyeretse ikintu gikomeye banyeretse ko ikintu Imana yavuze koko kiba nyine bahamije iby'Imana yambwiye urasa naho nubwo no mu mishimire y'abo bantu bigukora ku mutima cyane bivuze ko ari imbaraga z'abantu babaye decisive bagahangana n'uruca ntege rusa naho ari rwinshi niko bikeka wari ufite nta bica ntege byinshi gihe nawe nabyo ni nabyo nshimira Imana urumva njye iyo ndi kuvuga urugendo rwanjye mu muziki birande hari ukuntu bindenga kuko nahoze nshaka kuzaba umuririmbyi mbese nicyo ubuzima bwanjye numvaga cyambere ngomba gukora ariko nyine mbona biranze ngiye mu gitangazamakuru ngiye mu biki ariko umunsi ninjiye mu muziki mbona imigisha idasanzwe nyine nabaye nk'umuntu uri mu nzozi n'ubu ntarabyuka ngo menye mbone nyine ukuri kw'ibiri kuba urukundo nyine rw'abantu rurandenga ariko nyine rwavuye ku Mana ntagaruko nawe n'ibicane yagiye ahubwo Imana yaranyigaragarije Mana ndagushimye n'ubu mwaka ugiye kurangira twiririmbire rata shiriyo nimba mama shiriyo nimba izi ndirimbo ikintu ivuga urayizi ko cyangwa ndirimbo yavuze ubusobanuro hapana indirimbo y'interuro interuro mvuze ah okay iyo ndirimbo shiriyo nimba mama eh interuro wa mugabo hapana wabyumvise ariko ubundi ririmbo defanda it doesn't make sense mbwira it doesn't make sense oya ibyo nyine izo ntero tuziringizo nyine nta kibazo ariko wenda indirimbo yose ivuga ibintu by'ubuhemu okay ariko karari wa muganiririmbo gira kandi ba nka karirimbo umva kakuje ku mutima akaririmbo kanje ku mutima na karirimbo no mu mitima indi ku mutima niyo ndirimbo yanjye nshyashya ariko indirimbo injema kakanya indirimbo